Bazi ugayikiriza bavuga ngo Yego. Yekawe yeterane. Rero babyinnye basohora umwana wanjye. Tugasubira aho. Yego. Yego. Igiterane ariko. Iyo mbyino rero, Kubera iki amajwi? Iyo niyo babyinnye umwana wanjye asohoka bamabukwe. Yego, igiterane. Igiterane. Ikaba ishatse kuvuga icyo ugereranyije wenda ugiye byimbitse muri ubwo Byo buvanganzo. Kwishyira hamwe, byo kwishyira Harimo, yego, uwo mudiho uri bushyushye abantu, Igiterane. ariko mu magambo ayigize nk'umuntu yuzi yumva. Igiterane. Yego. Nyine ntabwo amateka yayo ntayashobora kubera ko ari iya kera. Wagereranya rero. Ntagereranya. Igiterane n'imbyino z'abakera bari abakuru bahimbye igiterane. No kwishyira hamwe. Kwishyira hamwe, igiterane, bagahura nk'abantu bakuru Bagaterana. bakoze igitaramo kera. Kuko twarabikoraga. Urabona nk'ubu ngubu Habaga itorero kera. iwacu. Ngerino hano kwa databukwe ku wa gatandatu buri munsi habaga hari ikigage, ikibindi kinini. Noneho ukageza nimugoroba, bakaduhamagara abana babo bose n'abaturage baba hafi, tukaza tugataramira aha mu cyumba. Ubwo rero nicyo cya giterane twabaga duteranye, bakaterura ya mbyino y'igiterane y'umuryango wahuye. Twabaga twanyweye twisindiye, tukabyina rero. Umva, nicyo Tugatarama. nicyo wasanze turi kwitsaho, turebe ingeri z'ubuvanganzo zabonekaga mu mibereho y'ubuzima bw'umunyarwanda ndetse no mu ngeri z'ibirori bitandukanye. Twahereye ku kuvuka k'umwana wari usanzwe, tugeze ku bunyano, ubwo ugira ntitwinjiye noneho wa mwana utangiye kujya mu itorero. Mu itorero se, mu rubohero, ubuvanganzo, ingeri z'ubuvanganzo wasangagamo zari izihe? Urumva nko mu rubohero nibwo wabaga utangiye kwiga kubyina, naho harimo imbyino, harimo iyo kwiga ibihozo, harimo Ni mukuru wanjye mukuru rero hano. Yego, ntabwo bisa. Natwe twabasuye kugira dusobanukirwe umuco nyarwanda, amateka yacu ahishe mu buvanganzo. Amahamba afite icyo avuga, kuvuga amacumu, amavumvura yazi, uzi amasare, uzi amahigi, kuza kugera ku bihozo. Bivuze ngo ubu amateka yacu ikintu yubakiyemo ni ubuvanganzo. Noneho tukareba ni gute uwo muco, uwo murage udakwiye gucika. Niho twari tugeze ku gusohora umwana. Umwana bamaze.